Meze mute abantu muryamye, abantu mubyutse, abantu muvuye ku bwerabwera, abantu mugiye kujya mu kazi, abantu mugiye? Uyu munsi rero ni agashya, uyu munsi ni agashya. Zangegera zose zambwiraga ngo umuhungu wa Gatanazi ngo wazatweretse ngo umukobwa ngo ufite chéri, ngo yifite iki, ngo uyu arahari, ngo yarabibwirira, arababwira rwose ibintu byose mushaka kumva. Rero uyu munsi umuhungu wa Gatanazi namuzanye, nguyu. Kora tudasase, inkende igomba gushingirwa n'inkende. Arabanza nabasuhuze, komera cyane. Komera. Arambwiye mbasuhuza. Abasuhuze ngo mukomere cyane, mwagegeramo babwire. Mukomere cyane mwagegera. Oya, arabasuhuje. Hanyuma ingegera zose zibyutse, abantu mwese mugiye kuryama, abantu mbe namba nabasuhuje, abari muri Amerika, abari muri Afurika, abari mu ijuru, abari kwa shitani, abari mu bujyago, abantu mwese mwese, abantu bose bo ku isi turabasuhuje. Rero amazina yanjye nk'uko mubizi, umuhungu wa Gatanazi ni Kakajwi. Wowe witwa nde? Umukobwa wande? Nyampinga. Nitwa Nyampinga. Ndi Nyampinga. Amazina ye ni Nyampinga, namwise Nyampinga. Buriya ni inshuti cyane na Devota. Devota si inshuti yawe? Ni inshuti, baririrwana wagira ngo baravukanye. Uribuka wa munsi ujya mu mihango bwa mbere? Hano ntabwo tubivuga mu, hano ntabwo tubivuga mu mazina, ni ikibadashi, ni ikibadashi. Rero turabakiriye uyu munsi. Rero ibintu tugiye gukora ni biki? Munsi kwari ukugira ngo aze aberekeye anabasuhuze, hanyuma tugiye no gusubiza ibibazo. Hari ingegera nababwiye ngo mumbaze ibibazo kuri Instagram, hanyuma tuze tubisubize. Sha, mwarakoze, nanjye mwarambarije. Asubize nanjye numvireho. Ariko kamaze nkubaza akabazo kamwe mbere yuko dutangira. Buriya nta bantu bajya kubwira ngo abamasa, nta bantu bajya kubwira ngo narakuroze? Nta bantu bajya bakwandikira bakubwira ngo umuhungu agatarazi ngo narakuroze kubera ko uri mwiza, ngo naragutwaye, ngo maze ngo ndagenda ngo ngusiga, ngo byari by'abamasayi bajya basiga abantu bakabakunshumura? Ntabwo bajya babikubwira? Ibyo ni ibya ba bahungu b'iki gihe bajya bavuga ngo ubwo se ngo ntibakoze, ubwo se umuntu azabakunda? Sibyo rata, niba umuntu agukunze, niba umuntu akunda, hari nta bantu mujya mubona umukobwa mwiza mwiza w'ikibyiribyiri yarakunze urusaza? Bariya hari igihe aba yaramukunze kubera amafaranga. Aho uyu muhungu agatanazi ko ndi umutindi, wa nkundiye iki? Wa nkundiye iki? Umutima mwiza, bivugize bwejagura kuri gucecekaza nkuvugire. Kiguteta cyo gatetera nyine muntu. Umva rata, buriya afite ibyankunde nubwo yanze kuvuga, ubwo kamaze kurya inki wenda sinzi. Akada hano muri Amerika ntibakubita, nagukubise se? Reka reka reka. Rero tugiye gusubiza ibibazo mwagiye mubaza, ibintu byose mwambarire tubisubize ku murongo, kuva ku kibazo cya mbere kujya ku kibazo cy'1000. Hanyuma nyuma yo gusubiza ibyo bibazo turangira no gutembera.